Yego ndagikora, yego ndagikora, kira kandi ndagikora. Cyano ufite nanjye ngugira impuwe pe usko wajya nguri ba bantu basabiriza ku muhanda cya bireke wowe ntabyo wamenye ubukene afite none uko wajya n'impuza amahangara ase papa wajya gutanga ibigabane iwanyu watoye natoye nkako arizo zari nyinshi kandi nanjye nkaba nari mukuru ni nayo mpamvu natoye mbere sha kandi nari nzimaranye igihe kirekire nuko witorera inka uzimarana igihe kirekire nawe birangira ubaye nkazo kugeza ubwozi kwibye zose usigarira sha reka nago bazi ibyo zose hasigaye inkimwe Iyo nka se Ariyo Papa aguruka umubwire Umubwire kise wakidomora ko kingana nk'inguru bimaze imyaka 5 Usanze ndi gutekereza hano nakuri ibiryo uribuze gushira muri cyo kibindi cyawe ngo ninda warangiza nawe ukazunya samaho Hanze munyuze mwinshi ko gikanagura Ino kugira ngo tubirangize aguruka umubwire Aso cyano uri mubiki niko za sinori wiye ni guri bumenye ko ndi kubaba hanyuma cyasaza ndumva gifite umuntu izo njaba nziboneye ruse nyine cyangwa nongeze jo kurwana se wanabaye wa mugabo we ngufashe iki wa mugabo mumbwirira iki cyana kinde kure mva cyano reka ubugabo bw'umugabo wabandise nina burekurasa ingamba zirafatwa igiti kikubone okay naye nduva giye guhindura ingamba zanjye paka mukuyeho niyo gahunda umva wa mugabo we mbaruvan usanze ndi mu mahoro aha reka nigende nasanga n'icyure kirangiye babimazemo uvuze ngo ntabwo bibareba sha kereka aya matwi imana yaduhaye ari ibikobakoba by'amashu twabyumvise wowe genda ubwira dusangaye ko umwana wanjye amakuru aba yayegeranyije neza mbyizeye neza rata mwana wa urabera buki ndekura se nyine aho se mana kuri kare amatwi atanganye n'iriya nda wenda aho kari agaceri kahiriye ko umuntu aba hamenye none se n'umuceri yavugaga yego nyine urahura turamye utazi kirambaze uburyo ishore iyo ndawiruka nkangira ngo uranamubonye basi ariko si papa ngoma n'umunwa wawugize nk'uwingona ubwo bugabo noneho bukandisha ipensi wa mwana ukanda n'ubugabo si ibyo biduhangayikishije muri kano kanya ahubwo duhangayikishije no kumenya aho agaciri kahiri byumve nyine uburyo bimpangayikishije warangiza ukaza ndenze ibitutsi epfo ngiye ndahita mbuzikisha filime ubundi bukateho n'ipensi saa muhungu wanjye ntago nongera saa nyine twagiye tumushaka ko niwe utugeze aho ibya saa sita bibiri sha igihe wagende cyose ntabwo yigeze umubona papa sha umuntu agiye kongera abwirirwe nyine yes ni bitaye byari bimvangiye n'ubundi hari abavumbyi benshi umuntu arafatwa
se kanje kwirira Agaceri yego ra tujye kwirira Agaceri nire kubivuga ndahagaze ngunda wa mugabo we ko biryo wabisangiwe byaryo hagute ko byabije makavuyo wa mugabo we wagabanyije ari ry'ibiryo ko nge n'umuryango wanje ibintu tumaze imyaka 5 tubyitoza ndavuga kuvuma onje hindi biri yaragiye kubyijya mu gihugu cy'amahanga cyakunga tayara Agaceri umuntu aragahombye reka wa mugabo uzwe amagambo uri kuvuga yakambura umuntu ubuzima ubwo se niki cyakatuza urumva umuhungu wawe sataravuye mu mahanga kwiga guteza akavuyo no kuzana ubusambo mu birori by'abandi hanyuma se wowe ubwo uko nuganya kutashye ati papa urumva nabikora wabikora cyangwa utabikora nabyo nzi gusa icyo nzi cyo ni kimwe nuko natekereje kumbangamira umbuza Agaceri gikano natenkirebesha inyanza nka je gukebanya ibikano se byo bijemo gute ariko nacyo ikinyanya nicyo nkora ibikisa ko munde nyine nashaka kubaza ugiye gukora amaguru se ikisigisa zibahu amaguru se cyereka niba ari ibinono by'inka watetse mu isombe aho byakumvikana nibyo bikujyanye se cyane umuntu utuntu tw'uduceri udufiriti n'agakobe niyo nakwanga kugenda ibyo byonyine byo byangezayo nawe se nibyo bikujyanye cyane rwose ko masha Agaceri n'udufiriti bitakujyanye se ubwo wajyanwa ni n'amaguru amaguru y'inka ariko najye mu bikoresho mutekereza fashwe nibiki se kandi bo ariko se sha muri kujyana mushoka nk'amazi y'imvura muri kujyiwanyu hatumi wese wapi wenda wasanga wari wanyu na wami babajwe n'iki gisaza cyaba kigiye kuzira ibiryo gasaza n'ibyimba mu nyawe gikuriwe kirisha nyise kuri yabapfumu n'urudo wajyana urusengero rw'ibikeri ijo sajya ni cross ya mabi amudaje wo mu biri gihe mu espanyol wapfubye n'utuboko tumeze nk'imbago njoro gejaguri urayo ngo uwo mutwe ndahita nkugira ibiri ngaho sori sha papa washobora ko afite impamya bumenyi y'ikirenga mu gutukana ariko nawe reka kwasoma aho ngaho ko karishya nka diyari y'umurwayi wakorera this man yewe ukomeje kwigaragaza pe ahubwo tuve muri ayo dupange uko turi bwinjire atari wowe umuntu warenze ngaho duhaye amakuru yanyu tugiye umuntu amenye uko apangira ku Agaceri nyine amakuru mfite nuko ni amakuru afatika mfite ngaho nyumvira ngaho zana aya makuru adafatika umuntu yahereho nyine ayo mfite nuko ari hari abyabereye ariko ibisabwa nabyo nzi ngaho nyumvira kaboyi noneho ubuze umurizo kugira ngo ube inka dupfe kugenda nyine mwiri umusa nabo twatumiye hano that's what I meant I really meant what I'm saying abayobozi ba paruwase niba wise imboko munyihanganire pat munyihanganire yawe tuyivunjemo agapura k'umuceri nibwo byakumvikana neza mva mbese kuva ryari se abapadiri bagirana mva kandi ubwo ugiye kongera uvuge ngo mwihangane kamapura aza kuba menshira ibyo subikuye vuga mwihangane se nakoze aha icy'ingenzi ni uko wayivuze ushobora kuba babyibagiye ko wayivuze kare gusa kuvuze none ntukibagirwa uvuze ngo iki ubwo ko nakandi Agaceri uzi ko mwawe ukereye sundi uri padiri nde ndavuga padiri nde vuga padiri yohani ubwo si uwo baramuzi yego yewe mubwire vuba ahubwo twinjire si we mbaza yewe se padiri jonasi ni padiri jonasi ase gasuru bene urara utari utubujije umuceri papa wenda nabi Agaceri wawe katubujije kubuza umuceri gusa misemba gasuru bende muve muri ayo senyi genda uvuge ko witwa padiri Matias sa
Harya ngo uri Padiri Jonas indes wowe what ndavuga wo rekareka ja Jonas se nabivugiye ugiye kongera uvuga mwihangane akandi gapura kumuceri ibyo nabyo mvuze shaka do mbira wowe uri Padiri nde eh nge ndi Padiri Matias Padiri Matias ninjire we putaza rekanze ni Padiri Matias ngareka ninjire hagaraho kwanzo Padiri Matias paruwasi yihe paruwasi ya cyanika ninjire Matias fake rero numwana wawe muri nyama z'abapadiri Oya turabafungi